Imibonano mpuzabitsina ni igikorwa gihebuje abakundana bishimira gukora ku kigero cyo hejuru. Hari ibintu rero bitangaje bijyanye n'imibonano mpuzabitsina, nkaba ngiye kukubwiramo ibintu icumi bitangaje. Ikintu cya mbere gitangaje ku gukora imibonano mpuzabitsina ni uko burya bikuza ubwanwa bwawe ndetse n'imisatsi. Biragutangaje. Ibi ni ukubera ko iyo ukora imibonano mpuzabitsina bituma amaraso atembera neza mu mubiri, bityo intungamubiri zikagera ahantu hose zigomba kugera, harimo mu bwanwa ndetse no mu musatsi. Iyo amaraso atembera neza rero mu mubiri, umusatsi wawe n'ubwanwa bwawe bibona oxygen ihagije ndetse na vitamine zitandukanye, harimo nka vitamine C, harimo vitamine D, harimo vitamine E zifasha cyane mu gukuza umusatsi. Mbese mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina amaraso atembera neza akagemura ibikenewe byose mu mubiri, nyine bikagera mu musatsi wawe, bikagera no mu bwanwa bwawe. Bya bindi wariye birimo za vitamine zitandukanye, imibonano mpuzabitsina ituma nyine za ntungamubiri za vitamine zigera ku musatsi zikagera mu bwanwa, bityo bigakura. Hanyuma rero reka turebe ikintu cya kabiri gitangaje. Ikintu cya kabiri rero gitangaje ni uko burya amasogisi ashobora gufasha umugore kurangiza. Ibyo byantangaje nanjye ku rwego rwo hejuru. Wowe mugore ugirwa inama yo kudakuramo amasogisi mu gihe mugiye mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Mu bushakashatsi bwakozwe na kaminuza ya Groningen, uhamya ko kugira ngo umugore agere ku byishimo byo hejuru ku ndunduro mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, bisaba kuba atuje, bisaba ko nta kintu na kimwe kimuhugije, nta n'ikintu na kimwe kiri kumuderanja muri icyo gihe. Kandi byagaragaye yuko umuntu yakonje nyine ibirenge, cyane cyane ibyo bidashoboka kubera ko aba afite ikintu kirimo kumuderanja. Hari ubundi bushakashatsi rero bwakozwe bujyanye no kureba impamvu zishobora gutuma umugore atagera ku byishimo byuzuye mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Basanga kuba ibirenge bikonje ari impamvu ishobora gutuma nyine umugore atagera kuri ibyo byishimo byuzuye, kubera yuko aba yumva atari comfortable, atisanzuye. Bakoreweho ubushakashatsi rero bahawe amasogisi yo kwambara, ibyishimo byabo mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina byavuye kuri 50% bigera kuri 80%. Nakubwira iki rero, amasogisi hafi. Ikintu rero cya gatatu gitangaje ni uko imibonano mpuzabitsina burya ari umuti ukomeye cyane. Kuba wishimye, ubuzima bwanyu bw'imibonano mpuzabitsina bugenda neza, ntabwo bigarukira gusa ku kuba mudu yawe iba nziza, ahubwo hari n'ibindi imibonano mpuzabitsina ifasha umubiri wawe. Ubushakashatsi bwagaragaje ko imibonano mpuzabitsina ifasha umutima gukora neza, ikongera ubudahangarwa bw'umubiri, ikakugabanyiriza stress. Yewe n'abarwaye umutwe wa wundi wa migraine irabafasha cyane. Mwibutse ko turi kureba ibintu bitangaje ku mibonano mpuzabitsina. Ahangaha ndaganira cyane n'abantu bubatse ingo, kuko nibo imibonano mpuzabitsina yigeneye. Imana yaduhaye impano y'imibonano mpuzabitsina nk'abashakanye, kugira ngo tuyishimire, dushimishanye, twororoke, kandi nyine twirinde n'icyaha cy'ubusambanyi. Rero wowe mugore wubatse, wowe mugabo wubatse, iyi video ni yawe. Reba ibintu bitangaje icumi ku mibonano mpuzabitsina birusheho kugutera courage muri iyo gahunda. Ikintu rero cya kane gitangaje ku mibonano mpuzabitsina ni uko imibonano mpuzabitsina itwika calories. Abashakashatsi bavuga yuko imibonano mpuzabitsina ifite ubushobozi bwo gutwika byibura calories 5 mu gihe cy'umunota. Aho ni nko kumara umunota wose ugenda n'amaguru. Yego. Hanyuma ikintu cya gatanu gitangaje ni uko imibonano mpuzabitsina ituma abashakanye bishimirana. Niba nawe wubatse ibi ngibi rwose warabibonye, ujya ubona akanyamuneza muba mufite.
iyo mumaze gukora iki gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina muba mwishimiranye cyane. Rero imibonano mpuzabitsina ikozwe neza ituma bashakanye barushaho kwishimirana pe bakarushaho kwegerana bagasabana. Hanyuma ibi ngo ni ukubera akanyamuneza nyine umuntu asigarana yamaze gukora imibonano mpuzabitsina yishimiwe yageze kuri bya byishimo nyine bigeze ku ndunduro. Sibyo nakubwira iki rero. Ikintu rero cya gatandatu gitangaje ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina ni uko yongera ubushobozi bwo gufata mu mutwe ndetse no kwibuka. Ubushakashatsi bwagaragaje ko gukora imibonano mpuzabitsina byongera ubushobozi bwo gufata mu mutwe ndetse yewe no kwibuka. Abakora ubushakashatsi ku bijyanye n'ubwonko bakoreye ubushakashatsi ku bantu 1,700 bari hagati y'imyaka 58 na 98. Abangaba abari barabaye active ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina byagaragaye ko aribo bafite ubushobozi bwo hejuru bwo kwibuka ndetse we no gufata mu mutwe ugereranije na babandi batabaye active ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina. Hanyuma rero ikintu cya karindwi gitangaje ni uko urukundo rutuma imibonano mpuzabitsina igenda neza. Yego, ubushakashatsi bwakozwe bwagiye bugaragaza yuko iyo abantu bakundanye y'abantu bafitanye urukundo rukomeye bagakora imibonano mpuzabitsina bituma imibonano mpuzabitsina yabo igenda neza ugereranije na babandi nyine babikoze badakundana. Rero niba mwarashakanye ni byiza yuko mukomeza kugaragarizanya urukundo mugakomeza gukora ibintu bituma urukundo rwanyu rurushaho gukomera ku buryo nyine n'imibonano mpuzabitsina yanyu irushaho kugenda neza cyane ko nayo ari inkingi ikomeye mu bashakanye. Reka turebe ikintu cya munani. Ikintu cya munani rero gitangaje ku mibonano mpuzabitsina ni uko burya ituma usinzira neza. Niba ujya ugira ikibazo cyo kubura ibitotsi kandi ukaba wubatse, dore umuti. Gukora rero imibonano mpuzabitsina byagufasha kubona ibitotsi. Ati gute rero? Ni ukubera ko mu gihe cyo kurangiza hari imisemburo itandukanye ivubura oxytocin, dopamine na endorphine. Iyi misemburo yose iyo ihuye ituma wumva nyine ufite ibitotsi hanyuma ugasinzira. Rero mbere yo kujya gushaka bya binini bisinziriza banza nyine ugerageze uyu muti wowe n'uwo mwashakanye. Hanyuma rero ikintu cya cyenda gitangaje ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina ni uko ituma urushaho kwigirira icyizere mu buzima. Ubushakashatsi bwakozwe na Social Psychology and Personality Science bwagaragaje ko mu bitabiriye ubushakashatsi abari barabaye active bagiye bakora imibonano mpuzabitsina ku kigero gikwiriye byagaragaye yuko nyine ari ba bantu bashize amanga bafite confidence nyine ubuzima bwabo butabacanze ku buryo ubona nyine nta cyizere ifite mu buzima ubone ni wa muntu uhora atabona ibyiza. Rero abandi batabaye active mu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina bo nyine biratandukanye ntabwo ari ba bantu bifitiye icyizere nk'uko abangaba bimeze biba bitandukanye niko ubushakashatsi bwabigaragaje. Ikintu cya cumi ni iki ngiki? Ikintu cya cumi rero ni uko burya ngo kurya pome byatuma imibonano mpuzabitsina irushaho kugenda neza. Yego rwose ubyumvise neza kurya pome. Ubushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko abagore barya byibura urubuto rumwe ku munsi bagira ubuzima bwiza cyane cyane ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina. Gusa ngo biba akarusho iyo urwo rubuto uriye ari pome ukarya byibura pome buri munsi. Ubwo rero nyine ugerageze nawe uru rubuto urushyire mu buzima bwawe. Ni ibintu rero icumi twaganiragaho bitangaje ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina. Reka nshimire wowe ugejeje ku musozo ureba ino video kanda subscribe ibiganiro byacu bitazajya bigucika. Ubundi reka nkwifurize kugira ibihe byiza, ubuzima bwiza wowe n'uwo mwashakanye. Bye bye, ndabakunda cyane.